Ko nta wundi wabibonye. Ngo mwayibonye muri babiri? Ni Wowe? Gusa njyewe Sir N'uyu John mwaka reka. Ego. Na Sir David Beckham. So rero urumva ntabwo kiba ari ikintu cyoroshye. Abantu babiri, buriya niyo waba uri maître ku ibi ku isi uri uwa kabiri, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Sir Jangwanovic, nishimiye kongera kukubona kabisa hano. Abari bagukumbuye ndizera ko ari benshi. Utamenya impamvu, ariko bagezeho amahoro ariko. Bagize amahoro. Ibyo gushimira Imana. Ubwo mu byo turi busengere, ntabwo turi busengere ngo ibagezeho amahoro, ahubwo wenda ni ukubasabira ngo bazagaruke amahoro. Ibyo mu kibuga byo byaba ukugondoza Imana kamere. Amakuru cya mbere ntangiye interview nyuma yo kuva hariya narindi muri studio, so nibaza yuko ndi umuvugizi w'abafana ba APR. Niyo haza kuza igitekerezo cyo kubireka, ngira ngo nari kwisubira bitewe n'impamvu. Ngira ngo nimba ari umwarimu mubi, nimba ari abanyeshuri b'abaswa, nibyo ntaramenya. Ariko abantu dukora umwuga umwe muri iyi domaine ndimo y'ubuvugizi bw'abafana, byarantunguye cyane kumara ukwezi ntari mu gihugu, nkagaruka nkumva abantu baracyamenya, baracyavuga Jangwani, baracyankurikiye, baracyankunda. Abonye ko ndacyafite akazi gakomeye, nsa nkaho ndi njyenyine. Njyewe ugize ibyago byo kumara ibyumweru 2, hapana ukwezi, uri hanze y'igihugu, wazaza wibwira abaturage bundi bushya.